Umva, bantu mukunda kugenda nijoro, iyi nta embouteillage. Mvuye muri shoot, neza igare, ariko umva, turimo turagenda nk'akanyamasyo. Murebe embouteillage mwebwe, eh? Mwabonye, mubona umuntu yakoze hit, tangira uzane n'iki n'iki. Aha murareba embouteillage mwebwe. So niko murareba embouteillage. Man, hit iravuna, man, hit iravuna. Ubu murazi amasaha turi? Saa 8 z'ijoro. Ibaze nawe, man, nimujya mubona umuntu yateye imbere. Urayibona? Ewana. Iraka. Murayibona, mutazabona umuntu yakoze mugire ngo aba yavunitse. Man, aba yavunitse, wallahi. Murareba. Eh? Umva, byagoranye nyine byagoranye ku urabona n'icyo aba ari insazi, ariko ibyiza ntwawe n'umunyonzi wa danger kabisa. Umva, reka mbabwire, abantu mutaragura indege, iki ni cyo gihe cyo kugura indege. Abandi baba bancaho muri V8 sha. Ha, noneho bose murabona reba nk'uyu ngo andusha imyaka. Niko iyo ubona umuntu urusha imyaka atwaye V8, yo arapfuye. Uramubona? Umva, yo umva. Reka mbabwize ukuri, ngiye kugura indege nishaka ibi y'igicuguti, ariko ewana, umuntu ubonye iyi videwo ukanga gukora subscribe, ureba ukuntu umuntu aba yihirinda sha, waba ufite ikibazo wallahi. Dore wowe, oya, murebe munyonzi, do. Ah. Shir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 i. Murebe muri abana bazi igare, mureke ba bandi baba bakishakiye. Uzi ko iyi videwo ndayauploadinga kuri YouTube? Umva. Yavaho yanangamiranye. Barabura abakunzi ba Nzabiri TV, barabure. Uyu ni umunyonzi untwaye. Ubu uzi ko utwaye umusitari, uretse ko bwije nyine utambona. Uzi ko utwaye umusitari, eh? Ah, oya, rabura abakunzi ba Nzabiri TV, murazibona? Yeah.